Nahisemo neza gukurikira ibiganiro bya televiziyo Rwanda njyewe ndi Fiston Felix Habineza ndaje ngo turebere hamwe amakuru ku buryo burambuye. Reka tuyaterure tubabwira ko ashingiye ku biteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda cyane cyane mu ngingo ya 80 uyu munsi nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yashyizeho abasenateri bakurikira Bwana François Xavier Kalinda, Madame Bibiane Gahamanyi Mbaye ndetse na Madame Usta Kaitesi na Madame Sorina Nyirahabimana. Mu yandi makuru, Perezida wa Sena y'u Rwanda Dr. Kalinda François Xavier yagiranye ibiganiro n'itsinda ry'abasenateri bo mu gihugu cya Namibia. Ibi biganiro byibanze kuri politike na gahunda yo gutuza neza abaturage badafite amikoro ahagije. Jean Paul Maniraho afite ibindi kuri inkuru. N'abasenateri batandatu bagiye kumara icyumweru mu Rwanda bakazagana n'inzego zitandukanye zirimo n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubutaka. Perezida wa komisiyo ishinzwe ibikorwa remezo, imyubakire n'ubwikorezi muri Sena ya Namibia, senateri Alpheus Abraham avuga ko u Rwanda rwateye imbere mu miturire, isuku n'isukura n'izindi nzego z'ubuzima bw'abaturage. Turi hano mu rugendo shuri rugamije kungurana ibitekerezo n'ubunararibonye na bagenzi bacu ngo tumenye uko bakemura ibibazo by'ubutaka mu bice by'imijyi, cyane cyane twibanda ahubakwa inzu zagenewe abafite imibereho iciriritse, kuko ibihugu bya Afurika bihuje byinshi ku birebana n'umubare munini w'abimukira bava mu bice by'icyaro bajya kuba mu mijyi gushaka imibereho yisumbuye. Icyagaragaye rero ni uko abo baturage bacu batura mu kajagari, Abanyafurika twese tukaba twifuza kugabanya ibyo bibazo dufasha abaturage bacu kubona amacumbi meza. Nk'uko ubibona, komisiyo yacu ishinzwe ubwikorezi, ibikorwa remezo n'imiturire. Iyo tuvuga imiturire, tuba tuvuga imyubakire y'amazu idasigana n'isuku ndetse n'isuku. Senateri Alpheus Abraham agaragaza bimwe mu byo kugeza ubu bamaze kubona mu Rwanda bishobora kubafasha baramutse babikoze mu gihugu cyabo cya Namibia. Twatunguwe cyane n'uburyo abatwara ibinyabiziga boroherana mu muhanda ku muvuduko uri hasi, ariko igitangaje cyane ni isuku twasanze muri iki gihugu. Ahantu hose mu mihanda naho wasanga igikoresho cya plastike cyandagaye. Ibyo byo twatangiye kwigiraho ku munsi w'ejo ubwo twatemberaga umujyi. Perezida wa Sena y'u Rwanda Dr. Kalinda François Xavier avuga ko ibikorwa byose bishingira kuri politiki, ingamba n'amategeko yashyizweho. Bazagira umwanya wo kubisobanurirwa n'inzego zitandukanye, ariko nk'abasenateri twanaganiriye ku mubano mu rwego rw'imibanire y'inteko zishinga amategeko z'ibihugu byombi. Tunifuza ko barushaho kugira imbaraga. Mu ntangiriro z'uyu mwaka, igihugu cy'u Rwanda na Namibia bashyize umukono ku masezerano y'ubufatanye mu byerekeye ubukungu, ubucuruzi no guhanahana ubumenyi. Biteganyijwe ko abasenateri bazasura hamwe mu bice byatujwemo abaturage batari bishoboye, banagirana ibiganiro n'inzego zirimo ikigo cy'igihugu gishinzwe ubutaka. Jean Paul Maniraho, i Kigali. Urakoze cyane Jean Paul Maniraho. Tuvuge ku buzima, impuguke mu buzima zirasaba abantu cyane abatabona uburyo bwo gukora siporo gukoresha ubundi buryo bubarinda kugira umubyibuho ukabije burimo imirire inoze ndetse n'imashini zishobora kubafasha kugabanya ibiro bitabatwaye umwanya munini, kuko ari kimwe mu biri kongera umuvuduko w'indwara zitandura. Bonaventure Cyubahiro afite ibindi kuri inkuru. Nk'uko raporo ya OMS ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima ibigaragaza, abantu barenga miliyoni 41 bapfa buri mwaka bazize indwara zitandura. Izi ndwara ahanini zikaba zikomoka cyane cyane kugira umubyibuho ukabije no kudakora siporo. Mu Rwanda ho ubushakashatsi bwagaragaje ko 40% by'abanyarwanda batajya bakora siporo ndetse batanayikozwa. Hakabaho n'abandi bakora amasaha menshi bicaye, ibintu bituma bashobora kugira izo ndwara zitandura ndetse no kutarya imboga. Mu nama y'umushyikirano iheruka, Dr. Sabe Nsanzimana rero akaba yaragaragaje ko abantu nibura bagakwiye kujya bakora siporo iminota 30 cyangwa isaha buri munsi kugira ngo birinde izo ndwara. Buri ibiro byinshi n'umubyibuho harabibeshyaga kera ko ari ikimenyetso cy'ubukire, ariko ubu sigari ikimenyetso cy'ifumbire y'indwara zitandura. Izo dushobora icyo nacyo ni inama nziza twafata tukagerageza kubigabanya, ariko noneho tukanakora siporo imyitozo ngororamubiri nibura iminota 30 ku munsi, ugeza ku isaha byaba ari byiza.
Ibi Dr. Sabin Sanzimana avuga byemera nkaho n'izindi mpuguke mu bigendanye n'ubuzima ariko zo zikabona ko aho isi iri kugenda igana iminota 30 cyangwa isaha kugira ngo ukore siporo buri munsi bigoranye, ahubwo bakagira inama abantu ndetse n'ibigo bakoreramo ko byaborohereza kujya babona aho bakorera siporo cyangwa se bakagura imashini zabugenewe zigendanwa zishobora kubafasha gukora siporo baba bari mu kazi cyangwa se ahandi hose, kuko izo mashini bashobora kujya bazigendana. Siporo ni nziza. Siporo ni nziza mu buzima. Urugaga rw'abaganga ku isi hose rusaba ko abantu bagomba gukora siporo buri munsi kandi hagati y'iminota 40 na n'isaha. Biragorana rimwe na rimwe gukora siporo buri munsi, ariko ubu twarabyoroheje kuko twazanye materiel yo gukora siporo mu rugo. Nkimubona hano ni materiel nziza cyane umuntu ashobora guhagararaho agakora siporo ayihagazeho, akaba ari machine ishobora gutuma mu mubiri amaraso atembera neza, ndetse abantu bafite navuga ibinure byinshi mu mubiri bigatuma ibinure bidakenewe mu mubiri bigenda bigabanuka. Ni machine itanaremerere kambereke ukuntu umuntu arayiterura. Iroroshye cyane, ni machine ishobora gutunga iwawe mu rugo, ni machine ushobora gushyira mu modoka ukajyana mu kazi, nyuma y'akazi ukikorera wenyine massage mu rugo. Abahanga bavuga ko ariko gukora siporo byonyine bidahagije, ahubwo bakwiye no gutekereza ku mirire yabo ndetse n'inyongera mirire. Ibibazo byaragaragaye, ibibazo by'ubuzima byaragaragaye, nkuko mubibona nkuko mubizi, indwara twita non-communicable disease cyangwa indwara zitandura, imibare iri kugenda yiyongera. Abantu benshi bari kugenda barwara diabetes, abantu benshi bari kugenda barwara hypertension, ndetse n'abantu benshi bari kugenda barwara cancer. Izo ni indwara zishobora kwirindwa. Zirindwa gute muri ya sport twavugaga mu kanya? Zirindwa gute muri ya myami ya mirire? Umuhanga twita umubyeyi w'abaganga ari we Hippocrate yavuze ngo nyereka ibyurya zakubwira uriwe, kandi anavuga ngo tugomba kwirinda dukoresheje imirire. Ku isi abasaga miliyoni 41 nibo bicwa n'indwara zitandura, muri bo 3/4 nabo mu bihugu biri mu nzira y'amajyambere n'u Rwanda rurimo. Indwara ziza ku isonga mu guhitana abantu rero harimo umutima, kanseri, indwara z'ubuhumekero ndetse na diyabete. Kose cyane cyubahiro, mu gihe ibikorwa byo kwagura uruganda rw'umuceri rwa Gatsibo Rice biri hafi kurangira, abahinzi borozi bo muri aka karere baravuga ko barwitezeho ibisubizo byinshi, kuko uretse kuba ruzongera ingano y'umusaruro rwakira, rugiye no kujya rutunganya ibyo kurya by'amatungo. Ibindi kuri inkuru na Valence Niyonkuru. Mu mpera z'umwaka ushize w'2023 nibwo imirimo nyirizina yo kwagurura uruganda rwa Gatsibo Rice yatangiye. Kwagurura uruganda byitezweho kongera ingano y'umusaruro rusanzwe rwakira, aho biteganyijwe kuzagera kuri toni hafi 2020 uvuye kuri toni 5000. Umuyobozi warwo Kanyamacumbi Frederic avuga ko mu kurwagura harimo no kongeramo ibindi bice bifatwa nk'izindi nganda zirimo n'uzatunganya umusaruro w'ibigori kimwe n'uzatunganya ibiryo by'amatungo. Twe dusanzwe dukora tutunganya umuceri, ariko ubu uruganda ruje nanone kujya ku kindi gihingwa cyitwa ibigori tugatunganya kawunga. Hanyuma kuko umuceri n'ibigori bitanga ibisigazwa kandi by'ingirakamaro, nabyo kubihuza bishobora kuvamo urundi ruganda tugakora ibyo kurya by'amatungo. Niba ko abari basanzwe bahinga ibigori n'urugero bakaba batarifite amasoko, bazashishikarira kubihinga cyane. Ikindi nk'ibyo kurya by'amatungo bitanzeho urugero, hari abantu benshi bategereje yuko biboneka, byamara kuboneka noneho bagatangira korora amatungo atandukanye. Yitezwe ko uru ruganda ruzatunganya ibyo kurya by'amatungo by'ubwoko bunyuranye harimo iby'inka ndetse n'iby'inkoko. Koperative 3 z'abahinzi b'umuceri barenga 5000 zikorera muri aka karere zose zikorana n'uru ruganda. Bamwe muri aba bahinzi borozi bavuga ko kwagura uru ruganda ari umukoro kuri bo mu kongera umusaruro, ariko kandi ngo ni n'ibisubizo ku mbogamizi bahuraga nazo zirimo no kubura ibiryo by'amatungo, cyane ko bamwe basanzwe ari n'aborozi ndetse hari na zimwe muri koperative zayobotse ibikorwa bijyanye n'ubworozi. Kubera ko nka koperative Koporori Ntende dufite umushinga w'ubworozi bw'inkoko, izo nkoko zihabwa abanyamuryango mu buryo bwo guteza imbere abanyamuryango ba koperative. Rero kubona ibiryo byari bigoranye kuko twabikuraga kure, ariko
ubwo uruganda rugiye kuzajya rubitunganya tuzaba tubiboneye hafi kandi noneho natwe ubwo turaba tubonye umukoro wo kuruha umusaruro cyane ko twanabitangiye twongera ubuso duhingaho umuceri ahari hadatunganije nk'ahari hari amafamu naho twatangiye kuhatunganya ubwo rero kurwagura ni ibintu byiza cyane kuko wa musaruro wacu uzaba ubonye aho ujya gutunganyirizwa Amafaranga y'u Rwanda asaga miliyari 3 niyo ngengo y'imari yashowe mu kwagurura uruganda kugeza ubu imirimo yo kurwagura yageze ku gipimo cya 80% ikaba irimo gukorerwa ku buso bungana n'hegitare nke zaguzwe n'uru ruganda ubuyobozi bwarwo kandi buvuga ko imirimo yo kurwagura nirangira ruzatanga akazi ku bakozi hafi 150 bahoraho mu gihe ubusanzwe rwari rusanganywe abagera kuri 50 gusa Valens niyo nkuru televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Gatsibo Rukozi cyane Valensi niyo nkuru umuhanda nyacyonga mukoto uhuza uture twa Gasabo na Rurindo watangiye gukorwa nyuma y'imyaka 12 abaturage bawutegereje abaturage barashimira umukuru w'igihugu ko imvugo ye ariyo ngiro Teogene twibanire arakomeza Ku mugaragaro ikorwa ry'uyu muhanda ryatangijwe na guverineri w'Intamajyaruguru umugabo Gahunde Maurice. Hanyuma y'ibyo rero nkaba ntangaje ku mugaragaro ko ibi bikorwa byo kubaka umuhanda nyacyonga mukoto bitangiye ku mugaragaro. Murakoze cyane. Ryari isezerano ry'umukuru w'igihugu ubwo aheruka muri ibi bice abaturage ubu bakaba bari kumushimira ko imvugo ye ariyo ngiro. Uyu muhanda twawubwiwe kera cyane. Turategereza igihe kinini yarabutwemereye icyavuze kandi agishyira mu bikorwa tuba tubona amaso yacu aduha bawupima rwose yarabutwemereye awutwemerera mu gihe gikwiye aratubwira ati umuhanda ni mumara kubona muzawubyaza umusaruro umeze uti twabishimye cyane ku buryo tujye kuzawubyaza umusaruro tukajya tujyana amashu mu mujyi wa Kigali tukajyana ibirayi mu mujyi wa Kigali ibitoki mu mujyi wa Kigali Ubu ngubu no mu yindi migi yose igiye kujya ica muri uyu muhanda wacu wa karere ka Rurindo na Nyacyunga ubwo uyu muhanda rwose turawushimye uzigihe kubera umusaza nyakubahwa perezida yawutwemereye kigaragara cyo uyu muhanda mbere kugendera na byari bigoye aba tugize nicyo dusaruye kugira ngo tukigeze ku isoko bikaba ari ikibazo ni bibazo byinshi nyine nawe urabyumva iyo nta migenderano hari ibintu ntago bimeze neza nagira ngo nange mu ntiza amashyi dushimire nyakubahwa perezida wa Repubulika watwemereye uyu muhanda umuhanda nyacyonga mukoto ni birometero 36 uvuye ahitwa nyacyonga mu murenge wa Jabana wa karere ka Gasabo ugakomeza mu mirenge ya Rurindo kaba harimo ibirometero 29 byo mu karere ka Rurindo ndetse n'ibirometero bigera kuri 7 biri mu mujyi wa Kigali ukora byatangiriye ahitwa kuri ngabitsinze ahari amasambu ya leta hadakenewe ingurane ariko nahandi hasigaye guverineri mugabo Gahunde Maurice yijeje ko nta kibazo cy'ingurane kizabaho ikibazo cy'ingurane ubu turi kwishyura abaturage ndetse na raporo yerekana uko imitungo igomba kwishyurwa yararangiye kandi tukaba twizeza abaturage ko nta muturage uzangirizwa ibikorwa atarishyurwa kuri uyu muhanda bazajya bishyurwa uyu muturage mbere tuzajya twishyura umuturage mbere y'uko umuhanda wakwangiza ibikorwa byiwe abaturage bo muri ibi bice bagiye kubona akazi niwuzura uborohereza ubuhahirane hanyuma ariko iyuzura ryawo rizakomeza guca inzira yo kwimurirayo ibiro by'akarere ka Rurindo hagamijwe gukomeza kubegera akaba ari agace n'ubundi twitezeho ko kagiye kwihuta mu iterambere muri ibi bihe bya vuba cyane cyane ko hari n'umushinga wo kwimura icyicaro cy'akarere ka Rurindo nako kakegera ahangaha umuhanda nyacyonga mukoto mu myaka 3 uzaba wuzuye nk'uko abatekinisiye babivuga uzatwara miliyoni 36 mu madorari ya Amerika uyavunje mu Nyarwanda arakabakaba miliyari 45 Teogene twibanire irurindo mu karere ka Nyabihu hari aborozi bishimira kuba barorojwe inka zitanga umukamo kandi bakanahabwa ubwatsi bwa kijyambere bakavuga ko byabafashije kongera umukamo bituma n'amata bagemura ku ruganda rwa Mukamira yiyongera ibindi kuri inkuru na Faraje niyitegeka Gapas Felix wo mu murenge wa Bigogwe numwe mu borozi bateye ubwatsi bwa kijyambere wishimira ko byongeye umukamo ku nka ze ibyafashije n'abandi borozi bo mu mirenge itandukanye mu karere ka Nyabihu kongera umusaruro cyane mu gihe cy'impeshyi
aho bagurwaga no kubonera inka zabo ubwatsi buhagije. Mbere nakambaga nk'amaretero katandatu kubona ni muri 15-20 nta ubwatsi nta bindi batuzaniye ubwatsi turatera. Tumaze gutera hari imiti batuzaniye nanone yo gupima amafumbi. Ubu iyo inka yagwaye ni uguhamagara veterineri ukamenyesha perezida wacu, perezida akamwohereza akaza akareba ikibazo kiri ku iyo nka, yabona ari ifumbi bakaguha umuti bakagufasha bitakugoye. Amakusanyirizo yegerejwe aborozi nayo arimo yafashije kubungabunga ubuziranenge bw'amata, aho byakemuye ikibazo cy'ingutu cya litiro 2500 zavaga mu murenge wa Rambura zikangirika zitagemuwe. Twavanaga hano amata ahani mu murenge wa Rambura tukajana mu murenge wa Jenda, harimo nk'ibirometero nk'icumi birenga byagufataga umunsi wose. Litiro twayifataga hano ku mafaranga 150 tukagera mu ijende bakaduha kuri 200, kurukumva ni 1000. Ariko aho iri kusanyirizo riziye litiro ubu nigeze ku mafaranga 400. Iri kusanyirizo itaraza mu by'ukuri aya mata yose mwabonye yapfaga ubusa, yaheraga mu bashumba bayashakira isoko ryari ryarabuze. Kandi aya mata hano turi kubona litiro 2500 igihe mbere nta na litiro 10 zageraga hano mu isantere. Umushinga ugamije guteza imbere ubworozi bw'inka zitanga umukamo no kongerera agaciro ibukomokaho RDDP watanze inka za kijyambere zisaga 300 ku miryango itishoboye mu karere ka Nyabihu, nazo zabyaye izirenga 600 mu gihe cy'imyaka isaga 5. Ibyazamuye ubukungu n'iterambere ry'aborozi. Ubundi mu bukungu nabonye ifumbire, nabonye amata ngurisha nk'ibyakimasa nkijyana ku isoko kibona amafaranga menshi. Ubu inka nizo zigisha abana nkirabyara nkagurisha ikimasa, ubu mfite nk'abana emusegonderi 3. Ni ukuvuga ngo mbere amata yaharirwaga umushumba, ako buno amata nyirayo atayabonye ntabwo ashobokana n'umushumba. Urugero nk'ubu buri byumweru bibiri duhemba miliyoni ziri hejuru y'10. Ayo ni amafaranga yinjira mu mwaboborozi bacu akabafasha mu gutanga mitiweli no n'ejo heza na minerivare y'abana. Ukumva ko hari ikiri kusanyizo ryakoze mu buryo bugaragara. Kuri ubu mushinga watangiye icyiciro cyawo cya kabiri ufite intego, aho byitezweho kongera umukamo ku kigero cya 75% uvuye kuri 68%. Hazanashyirwa kandi imbaraga mu kurwanya indwara y'ifumbi. Faraji Nitegeka mu karere ka Nyabihu. Nitegeka, tujye mu ntara y'Amajyepfo ahari abagore bishimira ko bari gukomeza gutanga umusanzu mu iterambere ry'ingo zabo babikesha gukora imirimo ubundi kera yafatwaga nk'aho igenewe abagabo gusa. Ibindi kuri inkuru na Jean Marie Vianney Nshimiyimana. Ndavuga inyange nyagirwa ntiganda. Mukarusina Sila ni umubyeyi ukora umwuga wo kuvuga inka mu birori bitandukanye. Tumusanzi wa hatuye mu kagari ka Cyendajuru mu murenge wa Simbi mu karere ka Huye. Ahamya ko kera nta mugore cyangwa umukobwa wakoraga bene uyu mwuga kuko umuco nyarwanda utabibemereraga. Nta wazivugaga, nta wazikamaga, byabaga ari bibi wabaga uri igishega, nako nta nubwo byabagaho. Niyo byabagaho kereka mu gitaramo nk'abantu barimo binywera inzoga iwabo mu rugo, umugore akakubitamo nk'akantu kamwe barimo baganira mu muryango. Nanone iyo wajyaga kuzivuga ufite umugabo ntimwararanaga. Hari kurarana n'uwigize umugore w'igishega butubaha umugabo. Uyu mubyeyi avuga ko nyuma yo kwimakazwa kw'ihame ry'uburinganire mu Rwanda yatinyutse gukora uyu murimo, ngo nubwo na n'ubu sosiyete nyarwanda imufata nk'aho yataye umuco. Ngo niyo mpamvu mbere yo kuvuga inka abanza kwisegura mu ndirimbo ko aje kuzivuga ari umugore ngo batamwite igishega. Nimureke ntambuke mvuga inka we, ariko ntimunsubize inyuma kuko ngiye kuzivuga ndi umugore. Ubu sinyira umugore maze ubu ngubu nigize umugabo. Aye bambiwe ubundi rengatangira bagaseka cyane ngahita nzivuga. Ubwo icyo ni igisigo mba ntuyemo gukuramo rya jambo ry'ubushegabo. Abagore bibumbiye mu itsinda ry'abakaraza Ingoma Nshya bakorera mu karere ka Huye bahamya ko nabo hari aho bahezwa kubera ko ngo bakora ibitemewe n'umuco nyarwanda.
nkuko uwa Maria Clementine na Uwizerwa Marie Nobera bakora umwuga wo kuvuza ingoma babigarukaho. Abantu barabibonaga nyine ukabona abantu bose ko bibashituye bibatangaje se cyangwa batangiye kukwibazaho kuko nibuka jyewe ko hari n'uwigeze kumbwira ngo iyo umuntu w'umugore ngakoze mu ruhanga rw'ingoma ngo umugabo we ngarakenyuka nko muri leta cyangwa mu bigo bishinzwe umuco ntago babyakira neza ngo byemerwe bavuga ngo ni umuco wemewe umuntu wari wese agomba gukora kuko harimo aho tugenda duhezwa mu byukuri bakavuga ngo nimba hari mikino runaka yabaye mu mahanga tugomba guserukira igihugu twoherejwe na leta bakanga ko tujyayo ngo kubera turi abagore bavuza ingoma tuba twifuza yuko leta yadushyigikira uyu muco wacu wo kuvuza ingoma ugakwira hose abagore bakabyiyumvamo bose bakumva yuko nimba bavugije ingoma umuturarwanda wese abibona nk'umuco atabibona nko kwica umuco akumva yuko atari kirazira ahubwo ari umuco ukura. Nsanzabera Jean de Dieu umwanditsi akaba n'inararibonye mu muco n'amateka by'u Rwanda asanga kuba hari ibitarakorwaga kera n'abagore n'abakobwa byaraterwaga n'imibereho y'abantu y'icyo gihe agahamya ko hari n'ibikwiye kuvugururwa kugira ngo bigendane n'ubuzima n'imibereho by'iki gihe. Bagiraga bati kirazira nta mugore wuririnze hagize uwuririra inzu bamurunguruka bikaba igisebo kuko ngo nta mugore ukamye inka nuko ngo ntabwo yajya gutera irya bakamye imbere y'umushumba yamurunguruka akamuzeyuka nta mugore ujya aho abagabo bateraniye icyo wumva icyo gihe nuko yabaga byambaye atikwije bamukorakora bakamureba ubwambure bwe sibyo wumva rero ibyo bintu byose aho haje ikintu gikura nk'umuziro nk'ubugihashya ishaka kuvuga ngo hari imiziro igendana n'igihe abantu barimo amakariso yaraje amakabutura amasarubeti barambara bakajya mu gikwa bakubaka barambara bakikwiza bajya mu ruhame niyo mpamvu rero ibitera n'ibyo rero nabyo icyabiteraga gutuma batajya gukaraza ingoma n'ibyo birimo bagomba kubyakira kuko hari byinshi byakorwaga kera byabuzwaga abagore kubera ko hari impamvu yatumaga bibazakirazira ariko izo mpamvu zabonye inyoroshya bikorwa zituma noneho n'umugore ashobora kubikora. Inararibonye mu muco nyarwanda bagaragaza ko kera mu Rwanda rwo hambere abagore bagaragaraga gusa mu mirimo yo mu rugo itabasaba imbaraga cyangwa imirimo gakondo itabasaba kujya ahagaragara. Imwe mu mirimo batemererwaga n'umuco ni nko kubaka, guhiga, kuvuza ingoma, gukama, kumurika inyambo no kujyanwa ku rugamba. Kubera kwimakaza ihame ry'uburinganire, ubu imirimo yose mu gihugu bayisangamo. Jean-Marie Vianney Nshimiyimana mu Majyepfo. Amakuru ya Televiziyo Rwanda ukomeje gukurikira. Reka tuvuge ku buhinzi. Inzego zifite aho zihuriye no kubungabunga amashyamba ndetse n'ibiti ziravuga ko zihangayikishijwe n'iyangirika ry'ibiti bivangwa n'imyaka bipfa bitarakura bigahombya igihugu kiba cyabitanzeho akayabo k'amafaranga hadasigaye n'abahinzi ubwabo. Theogene Twibanire afite ibindi kuri inkuru. Izashibuka igiti cya avoka kiri munsi y'urugo rwa mukecuru Julienne Muteteri wo mu Murenge wa Byumba iyo kitaribwa n'inka ubu haba ari kwitegura gusarura avoka. Nase nari kubigenza gute naritonganyije n'inyine by'abakecuru nditonganya n'ijuru rutandarira ariko bigira icyo bitako nawe nafashe urabona bayiciyemo no kabiri kandi yari maje kugara neza. Iki giti cyahise kigwingira uwamwirika inka yagiciye umutwe kuko buriya mbonye uwandagiriye avoka kuriya nkamumenya nanjye twagira nayo. Mu nzira dutara amakuru duhuye n'uwikoreye umuba w'imishingiriro hari ababyita imihembezo cyangwa imishove ryana aho twabikuye urebe ko twarigize neza. Abitemye bikiri bito gusa we ntabibonamo ikibazo. Ni ibishibuka biba byarashibutse ari byinshi umuntu ari kwicira kugira ngo bibone uko bikura. Iby'inka zidariye ntibitemwe n'abaturage ngo babishingirire ibishyimbo cyangwa babicane byangizwa n'imihindagurikire y'ibihe ibindi bikarandurwa bavuga ko biri kwangiza imyaka yabo. Ibi biti bivangwa n'imyaka agroforestry biri mu kaga. Umushinga Green Gicumbi uri gukoresha miliyari 32 z'amafaranga y'u Rwanda wita kudukikije harimo no gutera ibiti n'amashyamba mu mirenge 9 karere ka Gicumbi. Kagenza Jean-Marie Vianney ukuriye avuga ko nta kibazo bafite ku mashyamba bateye ariko ibiti bivangwa n'imyaka byo ati urugero nka ibyo bita Kaliandra cyangwa Rasena no kuvuga ko ibyo biti cyane cyane usanga hano na gace k'ubworozi burora mu biraro tubivanga ubundi n'urubingo ku miringoti. Usanga rero abenshi buhoro buhoro nyuma y'imyaka 2-3 tubye ni wateye ibiti umutoje amutera ibiti 100 nyuma y'imyaka 3 tujya kubona ukabona bya biti hasigamo ibiti 5-6 ukibazaho ibindi biti byagiye.
ikigo cy'igihugu gishinzwe amashyamba RFA cyahagurutse Dr. Ivan Gasangwa umuyobozi muri kino kigo ushinzwe ubushakashatsi yavuze ko hariho itegeko rishya rigenga amashyamba ritazajya rihana gusa uwangije ishyamba ahubwo n'ibi biti bijemo itegeko ryaravuguruwe rivugururwa ririmo ibihano bihanishwa umuntu watemye amashyamba agatema ibiti ndetse n'uruhushya yaba yarengeje kuko dutanga impushya zo gutema zo gusarura ibiti ndetse n'amashyamba iyo warengejeho ibyo bari baguhaye n'ubundi urabihanirwa umuntu ashobora guhanirwa ko yatemye gereveria aganwa ko yatemye kariandra aganwa ko yatemye muravumba umuntu arahanirwa ko ashobora kuba yatemye igiti mu buryo yaba atabyemerewe so kuko itegeko riri risobanutse neza ni itegeko ry'amashyamba ndetse n'igiti ntago risobanura ngo ni kariandra ngo ni resena ngo ni ibiti muri rusange so iryo tegeko rero ni itegeko rigena uko imicungire y'amashyamba ndetse n'ibiti bimeze bitandukanye n'uko mbere twari dufite itegeko ry'amashyamba ariko igiti kitari kirengewe ubu ngubu yaba ari igiti giteye mu murima yaba ari igiti giteye ku mugezi ku muhanda ibyo byose ni ibiti cyangwa se hari amategeko abirengera uyu munsi wa none iri tegeko ryo mu kwa gatandatu uyu mwaka ntirivuga neza ibiti umuntu azahanirwa kwangiza ibyo ari byo nubwo bimeze bityo ariko abarimu muri kaminuza abashakashatsi ku biti bivangwa n'imyaka hari ibindi babona byagakozwe mbere yo kuzanira umuturage igiti mu murima we bwana Habumidara Etienne n'umwarimu muri kaminuza hano mu Rwanda yaba rwiyemezamirimo ugiye gutera ibiti yaba nyiri umushinga ubundi yakabanje kwigisha abaturage agahuza teori kuko dufite teori mu ishuri twize twigisha nawe agafata akagira teori sibyo umuturage niba ari rwemezamirimo utsinda isoko harimo komponenti yo kwigisha umuturage agiye gutera ibiti mu kuri icya kabiri guhuza ibiti naho biterwa guhuza ibiti naho biterwa ibiti bishobora guhuzwa n'agace bitewe imvura y'agace siropu yaho elevation ubushyuhe ubutaka imiterere yabwo imidite yabwo n'ibindi bishoboka hakabaye hari ikintu cyerekana ngo iki giti tugiye guhuza n'umutera mu murenge w'Inyagatare ko tugiye kugitera mu murenge wa Rwuririya ibi biti bikenera ibiryo bimwe ese ha hantu tugiye kubitera hari ibikenerwa bimwe ku buryo tuhajyana species imwe twakabaye rero duhuza mu by'ukuri giti n'ibyo kigomba mu bijyanye n'ubutaka ku bijyanye noneho n'umuturage twakabaye tumenya ngo iki giti ubundi kimara icy'umuturage in terms of social kimumara iki in terms of economical kimumara iki ecological cyangwa se na culture kuko hari n'ibiti bijyana n'imico y'abaturage umuturage akaba yagiteramo uko akakirandura kubera imico yabo dufite ikibazo ku giti gihingwa iburasirazuba aricyo gihingwa iburengerazuba aricyo gihingwa mu majyepfo and so on hakabayeho ubushakashatsi bureba ngo ese nta bindi biti byaturuka hanze niba bishoboka biri suitable kuri ecology yacu bityo tukagira ibiti byinshi mu gihugu cyangwa se mu gace runaka ibi bimeze uku mu gihe abatuye isi bose mu Rwanda rurimo bakomeza gushishikarizwa kumva neza akamaro k'ibi biti karenze gutanga imbuto abatuye by'umwihariko amajyaruguru n'uburengerazuba bw'u Rwanda hakunze kwibasirwa n'inkangu barabyumva neza cyane ariko kandi uburasirazuba n'umujyi wa Kigali nabo ntibafunga amatwi kuko bazi neza icyo ibiti bivuze ku zuba n'ubushyuhe byaho gusa imihindagurikire y'ikirere iriho ubu amajyepfo y'u Rwanda nayo ntiyumve ko yasigara Theogene twibanire igicumbi yakoze cyane Theogene twibanire dusoje amakuru yacu y'aka kanya tubarekeye gukomeza gukurikira gahunda za televiziyo y'u Rwanda ngendi Fiston Felix Habineza.